ザボリン社。ハレルヤ。uyu murimo turi gukora muremera ko ari umurimo nawo murabyemera ariko no murimo utandukanye n'uvuyemo uvuyemo nawe no murimo ariko no murimo wo kureba ubuzima bwawe bwite reka mbyite ko nukwirwanaho kugira ngo udapfa nukwirwa nawo kugira ngo bataguseka nukwirwa nawo kugira ngo nawe ugaragare kuri umugabo ariko uyu nguyu dukoze hano n'umurimo ukorerwa no mu ijuru haleluya mu ijuru bafite uburyo babikora kandi nibyo birirwamo tubikora kubera ko ngo tukubutse mu mirimo yacu tumaze kugeraho imirimo yacu tuvuge tuti burije reka turekeraho ari n'abandi batangiye ngo gukora ariko bareba uburyo ki bagira ubuzima bareba ko hejo bazaba abagabo bareba uburyo ki nabo bazaba abantu bagaragara mbese n'imishinga myinshi uwo ni umurimo w'umuntu kugira ngo yirwaneho ariko uyu nguwo kuramya Imana Yesaya yarabibonye uyu wo kuramya Imana Yesaya yarabibonye ngo mu mwaka umwami uza atanga Yesaya yavuze amagambo akomeye ngo yagiye kubona abona ibizima birimo biraramya Imana kubyita ibizima ni bifite muvuma ni bikora ntabwo ari ibi ntabwo ari ibintu bihagaze nk'ibiti oya ni ibizima bifite ubuzima ngo noneho abyitegereje abona akazi kabyo ku manywa na nijoro ngo amababa bifite na mababa atandatu ngo abiri yari ayo kwitwikira mu maso kuko bidashobora gutinyuka kureba Imana mu maso bikihisha mu maso habo kuko Imana iratinyitse umuntu ushaka kuramya Imana icyambere agomba gutinya Imana no kuyubaha agomba kureba n'icyuba tuje kubwira ati Imana uri wo kubahwa uri wo gushimwa uri wo gushirwa hejuru na wo gutinyuka niyo mpamvu amababa abiri byahishaga mu maso habo ngo andi mababa bikajya bitwikira ibirenge biravuga ngo n'ibirenge byacu biranduye nibikwiye kwegera nibikwiye kuba imbere y'Imana andi mababa ngo yari kugurukisha bikagera igihe bikaguruka Bibiliya ikavuga ngo Yesaya ibice bitanu Bibiliya Yesaya akavuga ngo yitegereje agiye kumva yumva mu byabizima kimwe kibwira ikigenzi cyacyo ntabwo yabwiraga Imana kibwira mugenzi wacyo ngo Uwiteka arera ni ukuvuga ngo ni yera rimwe gusa arera umva twibwirane twe ubwacu ko Uwiteka arera ntabwo kubwira Imana ngo Imana urera urayibwira irera ni nkaho ufite uruhare rwo kugira ngo uyeze oya Bibiliya ivuga ngo cyabwiraga mugenzi wacyo niko kuyibwira ngo wabonye Yesaya ngo abyitegereje areba kuramya kw'abantu kubizima mu ijuru abyitegereje kuramya kwa uburyo yaramyaga Yesaya ari hano ahise avuga ngo mbonye ishano reka tusome ijambo ry'Imana kuko icyo turavuga kuri uyu mugoroba turavuga ninde ukwiye kuramya ninde ubikwiriye
mu gitabo cya Nehemiya turasoma ibice 9 dusome ku murongo wa gatandatu ni kuri page 45 nibyo byihuta kurusha 45 reka tusome igitabo cya Nehemiya ibice 9 umurongo wa gatandatu cyangwa reka duhere ku murongo wa 4 maze Yoshua na Bani na Kadinieli na Shebania na Buni na Sherebia na Bani na Kenani barahagarara ku rwuririro rw'Abalewi batakambira Uwiteka Imana yabo n'ijwi rirenga Abalewi Yoshua na Kadinieli na Bani na Ashubaneya na Sherebia na Hadia na Shebania na Petahia baherako baravuga bati nimuhaguruke muhimbaze Uwiteka Imana yanyu uhereye kera kose ukageza iteka ryose izina ryayo n'icyubahiro rihimbazwe kuko ari izina risumba gushimwa kose no kugira gute mwemwe no guhimbazwa kose kuko ni izina risumba guhimba no kuvuga iryo zina ryo riri hejuru yo guhimbaza turahimbaza ariko ryo riri no hejuru yayo bisobanura ko na namagambo ahari yakwiye kuvuga uburyo bukwiriye umuririmbyi aririmba neza aravuga ngo ni ingeri wa uzamurundi ururimi rwo kugushima aba ni Abalewi n'umuryango ni igihe bari mu bunyage batangiye gutunganya inzu y'Imana ariko ngo barahuko bajya kurwuririro ni ngo kuri altari ahamagara abisirayeli ababwira uburyo kibakwiye guhaguruka bose kuramya Imana no guhimbaza Imana ni uguhaguruka kandi guhaguruka icyo bisobanura ni ukuvuga ngo magurutse kuko magurukiye mbere y'usumba guhaguruka no icya mbere ushaka kugira ngo reba aho ngarukiye njyewe ariko uri hejuru yawo haleluya magurutse ngarukira aha magurutse shaka kukwereka aho njyewe ngarukira ni nawo mawo maguru magurutse mvuga njyewe mfite limiti mfite iherezo ryanjye rirahari ariko wowe ngo nimuhaguruke mwese ninde ukwiye guhimbaza ninde ukwiye kuramya n'uwabanje gushaka kumenya Imana iyo tuje hano tubanze tumenye Imana ni iyihe ninde Yesaya usomye guhera mu gice cya mbere mu gitabo yanditse yacyahaga abantu ndetse ahamagara abanyabyaha ababwira uburyo cyari babi ngo nimuze muhindwe n'imburo z'Imana muze mukarabe ibyaha byanyu naho byaba tukutuku birahinduka umweru bise na shereje arabacyurira ariko yabacyuriraga kubera ko yari atarabona Imana yabavugaga bo atarabona Imana burya uvuga abandi utari wabona Imana nuyibona uraza nawe kwibona yarabavuze arabahanurira arabacyaha ndetse yongera n'amagambo akomeye ngo nimutabyemera inkoti zabarya
ba bariya bariya iyo umuntu atari yabona imana umuntu ataragera mbere y'imana uyu umuntu atari yahishura ubwiza bw'imana avuga abandi niyo mpamvu tugeze ku gice umurongo wa gatanu Yesaya noneho arahishurirwa aravuga ngo be baba we mbonye ishano mbonye imana nta nicyo yabonye yabonye bya bizima yabona iyo yavuga ngo yabonye yicaye ku yanebe kuvuga ngo yayibonye ubona ibyo adecriva kuko yabaye yabonye imana yari kuvuga ngo isa gutya ihagaze gutya iteye gutya ariko yabonye icyubahiro cy'imana icyaduha mu gihe tuje kuramya imana no guhimbaza imana icyubahiro cy'imana kizajya kigaragara hano ni nayo mpamvu akibonye akimara kukibona icyubahiro cy'imana yatangiye kwihana aravuga ngo ndi umunyaminwa yanduye ndanduye umuntu ukwiye guhimbaza imana kuramya imana agomba kuba ari umuntu wabanje kwimenya ubwe akamenya kwitunganya ubwe nawe waza kuyiramya niwarambura amaboko ushyire hejuru imana yabonamo amaraso udatunganye imana utakiranukiye imana yabwiye abisirayeli irababwira ngo ni iki gituma muza kundi batura urugo ngo sinjye ubo wabahamagaye kubera iki kuko bazaga kuyiririmbira bazaga kuyihimbaza ariko buzuye ibyaha buzuye ibibi basambanye batukanye barwanye bavuze nabi abandi bature mu gitondo ejo narababwiye ni naryamye nzi ko ndaza muri nibature nkanguka saa cyenda maze gukanguka saa cyenda ndongera ndaryama nkanguka mbona nakerewe nsohotse hanze umukozi naramubwiye ibyo agomba gukora ku modoka sanga nabyo yakoze mwumve namwe mu gitondo saa kumi imwe zibura ndarakara abantu barakara no mu gicuku ndarakara saa kumi n'imwe zibura hafi ni saa kumi na mirongo ingahe ndarakara ndamutonganya nk'ubu urabona uburyo unyereje urabona ko uraza kunyereza urabona wari kumeze ute nkanjye ndimo atangira kubikora atitira ndavuga ngo aranyereje ndaterewe niba ture amaze kubirangiza nsohotse ndi kugenda ijwi ry'imana rirambaza ngo utonganira niba ture buriya si wamututse kandi nanjye ndavuga se wamugani ndi kujya gusenga ntongana uzi ko abantu bahaguruka akabanza agatuka abantu ko batinze kumuha amazi yo gukaraba akabatuka aje gusenga ngo wagicucuwe ubu ni nkereho muri koraro ubu koko urabona ndakererwa kuririmba ubu dirije ndabukira akabanza agatukana maze akagenda maze agenda yisiga n'amavuta ngo cyaragiye no kunyereza kandi akagera hano akaririmba tugafashwa ijwi rikomeza kumbwira ngo utonganiye kujya muri niba ture bagukereje uratonganye uratombotse kugira ngo ujye gusenga urasenga iki ngeze za Nyabugogo abantu mbona abantu burya Nyabugogo usanga wagira abafite niba ture yo kurangura babahari benshi burya ijoro riba riri hano ariko ugeze Nyabugogo wagira ngo bwakeye kera wagira ngo ni ku manywa n'amagare ari kugenda adafite n'amatara amagare abantu abagore n'ibitenge bafite imifuka
ijuri rambwira ngo wababonye bariya bafite ibyangombwa byabo byose byuzuye biratuma bakora umurimo wabajyanye ariko wowe se ukugiye urabyujuje nasabye imana imbabazi kandi mbivugira hano imana imbabarire nazinduwe saa kumi ndi gutomboka narakaye kandi mvuga ngo ndi kuza muri batura ngeze mu rugo ejo nimugoroba kuko nageze igihe ndavuga ni umukozi ndamuhamagara ndamubwira ngo sha mbabarira narakaye kandi nkubwira nabi ndi kujya gusenga araseka gusa kuko ibintu madamu arambaza ngo Claude ko yambwiye ngo wamusabye imbabazi mpapfuye iki yabaye ese yabikubwiye kuramya imana ni ukumenya ko yera kandi si rimwe gusa irera niyo mpamvu Yesaya yabashe gutera intambara avuga ati ndi umunyamyengwa yanduye ndetse amaze gutaka bibiri iratubwira ngo iki iratubwira ngo marayika aramanuka azana ikara ryaka ry'umuriro amushyira ku munwa kuko imana yavuga ngo noneho ndatuma nde aravuga noneho numa haleluya ngo noneho nje ndakwiriye numa noneho nyemerera amagarare mbere y'ubwoko bwa nyemerera amagarare hahantu nyemerera nge muri korari nge kuririmba nyemerera kuko nta wundi ukwiriye gukora burya ukwiye gukorera imana ni wa wundi no kuyiramya ni wa wundi wamenye imana iyo ari yo tuyiririmba tutari twayibona tuyivuga tutari twayimenya neza ni nayo mpamvu tukora uko tubishaka niyo mpamvu tubikora uko twumva ikintu cyiza yakoze Yesaya ndavuga ku muntu wemereye kuramya imana ni ukwemera intege nke zawe ese aya magambo murayumvishe aya magambo murayumvishe ni ukwemera intege nke zawe ni ukwemera intege nke zawe ukazemera burya icyo tuzapfa n'imana ntabwo ari uko twakoze ibyaha ahubwo twanze imbabazi z'Imana tukarenzaho tukumva twabaho twasenga ni nko kubwira Imana ngo uziyaranje urebe kubigenza niba basi umbabarire none urabona nabigenza gute oya ni ukwemera intege nke zawe ukazemera kuko Yesaya ntiyari kwemera kuvuga ngo ndi umunyaminwa yanduye yarahanuriye abantu barihana yabanuriye amagambo akaze agira aho babwira ngo nimutabyemera inkota izabarya ariko arahindukira aravuga ngo yo ndapfuye burya kuba mu byaha ni ugupfa niyo mpamvu yavuze ngo ndapfuye kuba mu byaha ni ugupfa kuba mu buzima utabanye n'Imana neza ufite icyo upfa n'Imana ni urupfu ikindi cya gatatu cyatuma uhimbaza Imana uramya Imana neza nuko waba ufite ijambo ry'Imana mu mutima wawe urifite uritunze burya nta kintu cyiza nko kumva korari iririmba yaririmba amagambo ukabuzi naho bayakuye ukavuga uti riya jambo ni Dawudi wabivuze ukamenya n'inkomoko yayo amakorari aririmba dore amagambo baririmba bayakura mu ijambo ry'Imana mu gitabo kuramya Imana rero ni ugutunga n'ijambo ry'Imana Paulo yandikira Abakolosaya ibice bitatu murongo wa cumi na gatandatu ngo nuko ngo ijambo ry'Imana ribe muri mwe rigwiriye
rifite imbaraga urigire niyo mpamvu uzaramye imana ufite ijambo ryayo umutima wawe urafashwa urafatwa n'iryo jambo kuko ari ibyo wibuka kuko ufite iryo jambo bitizise ubikoze gutya gusa waza sanaho ari inzogera gusa zirenga bakubita ndende oya ariko bivuge ubifite mu ndima y'umutima araho bituruka aho bikomoka bavuga ijambo sinzi kubivuga sinzi kubikora sinzi kubigenza ukamenya ko ari imana itagibura kubigenza mushumba masumbuko yatubwiye ngo ari umwana we yadukanye n'iyi ndirimbo buri gitondo araza akakomanga ku cyuma ngo papa nkuririmbire agatangira sinzi kubigenza sinzi akamuririmbira kurugi yarangiza akagenda ariko ukamenya ko imana nubwo utabizi ngo nkuko amagufa akurira mu nda y'umubyeyi niko utashobora kumenya inzira z'Imana n'uburyo ikoramo ariko iyo ufite iryo jambo bakaririmba indirimbo nk'iyi ukarisanisha n'ijambo ry'Imana urafashwa uravuga ngo biriya bifite aho bituruka uriya muririmbyi waririmbye kuriya ashobora kuba yaririmbaga ahari afite icyamuyoboye akayiririmba ariko wowe ukagira reference ukavuga ati dore ibi ni Imana ngo ukutazi uburyo amagufa akurira mu nda y'umubyeyi ni nako utashobora kumenya inzira z'Imana ukabaho n'uyu munsi wakwicaza kubaza ngo ese muri uyu mujyi urya gute ubaho gute yabaye habagaho polisi ikajya muri buri rugo iyo mbonye ndi kumanuka Nyabugogo ruguru nkabona Nyabugogo epfo uburyo abantu baba buzuye mu muhanda buri umuntu abantu bose buri wese afite warata afite uburingiti afite igitanda afite warara afite yinjira aho ku ikarito afite warara byari byose utafite warara abari bayimaye bobo ari ku muhanda ariko yabaye polisi yazaga ikaguhamagara ikakomanga kuri buri rugi ikakubaza ngo twereke ufite igihe cyo kuba muri uyu mujyi ugasubiza ngo njye sinzasubira iwacu njye naraje none twereke gusa bije yawe n'amafaranga uzaryo ku kwezi kandi umaze kabiri yakubwira ngo noneho hambira ugende usubire mu cyaro wamukundira se uravuga ngo niba mburaye ejo sinzabwirirwa mu kwizera gusa ubaho ni nako tubeshejeho n'ijambo ry'Imana turi hano tubeshejwe n'Imana turi mu mujyi tubeshejwe n'Imana abantu bakakubita umwaka bakawumara iyo babonye bari guserebura umwaka wagira ngo bari bafite stock y'umwaka wose oya barimo baraserebura ngo nabo twari tuzi ko tuzahageza turabyina kubera ko burya iyo duserebura nimugire nta kindi natangiranye itariki ya mbere sinari nzi ko nzahugeza mana none ndawurangije ni igitangaza kandi wakubaza ngo ayo mafaranga yose yagutunze wayabonye ute wayakuye he nangaye wayakubaza ngo noneho reka tuyabare noneho tuyakurikirane uzasanga nakujya imana yagiye ikingura gutya ikakubipa ukarya uyu munsi ejo ikongera noneho hashira iminsi niyo mpamvu tuvuga tuti sinzi kubigenza sinzi kubikora haleluya gukunda ijambo ry'Imana
tukaritunga biduhesha kumenya kuramya imana neza ndifuza ko ibintu bitatu mvuze bidufashe kugira ngo tubashe kwinanura tuvuga tuti tubasha kuhimbaza noneho ndibwira ko Esaya kuva icyo gihe amaze kwatura ashizeho ikara ryaka ry'umuriro bisobanura ko imana yamuteretse none w'amagambo kuko aya mbere yaravanze n'ibindi bintu burya tugenda tufite ibindi bituvanzemo hari umuntu wambwiye ngo sinarinzi ko umurusengero bashobora kuhibira batwaye iPad ya pasteur donc bibye mu bakristo bararangiza noneho ubacunga pasteur imbere kubera ko ari ya CGM ari dirisha rihari ku ruhande aho bicaraga ku ruhande mu kumba ko hepfo twasengeraga mu mbyizi atereka iPad kumbi wari mu rusengero mujura yayibonye aravuga ati iya ndayitwara nurutse hanze arasoka kuri ya dirisha acunga batangiye gusenga aragenda ayikura umuntu agase asanga yagiye cyera uwo nawe abaje kuramya donc buriya yaramije yaragenda avuga ati mana ndaguhimbaje yanjye nabibonye indi mpamvu ya nyuma navuga yo kuramya imana nuko nicyo yaturemeye kwiramya no guhimbaza nicyo yaturemeye uko wireba uvuga ati imana yandemye neza si icyo yakuremeye uko wireba kwa ngo imana yandemye kugira ngo mbe umugabo umugore wa kanaka kugira ngo mbe umugabo umugore umukobwa mwiza wize sicyo yakuremeye yakuremeye kuyamya no kuyihimbaza n'icyo imana yakuremeye ibindi ni surplus ni bya bindi Yesu yabwiye abigisho be batangira ngo reko se ko twasize ibyacu tukaho kurya twe arabwira ati hejuru y'ibyo byose hejuru ubuzabona ubugingo buhoraho ariko nzabakubira inshuro ijana nyuma yaho mbaye n'ubugingo buhoraho ariko icyo yaturemeye no kuyiramya no guhimbaza amaboko yawe nayo kuyiramya no guhimbaza ntabwo ari kuyihimbaza wowe ubwawe kuko abantu byarahindutse abantu barihimbaza barihimbaza kandi ikizakwereka umuntu wihimbaza cyane ndabivuga buhoro kugira ngo ababikora batanyumva cyane burya iyo umuntu yireba mu kiyo cyane umbaje yakubwira ngo ushaka ko ngenda meze nabi se oya ari igihe umuntu yireba cyane akireba akihindukiza akongera akireba nahagaze Nyabugogo umukobwa araza atambuka niba atambonaga ndi mu modoka apfa kubona iriya retroviseur arahagarara mbona agiye kuri retroviseur ngo sinzi kuntu yakebutse gutya sorry aragenda mana wanjye we ashaka kumenya ko ameze isaha ku isaha yabaye ari ijambo ry'imana yirebagamo buri gihe yabaye ari ijambo ry'imana twakundaga kwirebamo buri gihe yabaye akantu bashyira modoka ko kuyikinga izuba iyo zuba rivaye muziko nyuma yako arimo kamiruwari nje kamaze kuregera kamaze kubera kugafungura buri kanya birebamo bigera nawo n'umuntu uhaye lift akijisha ngo rekumbira shako yabaye ari uko nguko twirebaga mu ijambo ry'imana haleluya yabaye ari uko nguko twirebaga mu ijambo ry'imana yabaye ari uko twikontrolaga mu ijambo ry'imana umva isi yaba ari paradiso
yabari ko ngutwirebaga mu ijambo ry'Imana buri giye ukajya ugira amatsiko kugira ngo se Imana irambona gute ese ijambo ry'Imana ramvujaho ramvuga wiki ese ijambo ry'Imana uyu munsi tukajya twireba reka muhaguruke tusenge Imana igikuru tumenye ko ikimana yaturemeye no kwiramya no guhimbaza mugende muhire nabandi ariko kugira ngo iramye unayihimbaze ugomba kumenya ninde ukwiye kwiramya no guhimbaza nibi kigomba kuzuza kugira ngo uyiramye unayihimbaze kuko Imana iyo tuyiramya tukayihimbaza ntabwo yitegereza geste zacu muranyumva nabo ireba cyane uzi kubyina neza uzi gusimbuka neza ari abantu bazi kubyina hano nabonye umusore umwe nako adahari mu minsi ishize mu matero turimo yaratsimbukaga hano ukagira ngo ni resoro afite resoro mu maguru ariko si iby'Imana ireba burya Imana ikukontrola uri kubyina ireba umutima w'uwo muntu uri kubyina nicyo ibanza kureba mbere ibindi bireba nyuma imyambaro myiza wambaye uyo nibyo abantu bazabireba bishime ariko yo ifite wireba mureke tujye tuyiramya duhimbaza dufite imiti mikeye tujye tuza twiteguye uvuga ngo mana ndakuramya uyu munsi nguhimbaze ndavuga kurera urahera kandi bivuge nanjye mutima wanjye umaze kwezwa muramburiye amaboko yanyu tusenge Imana mana tugushimiye ineza yawe imbabazi zawe amaboko tuyarambuye n'ubundi tukwereka ko ni kenshi tuza dutsindwa n'ijambo ryawe ariko turavuga ngo wewe uri Imana biriya bizima byo byitwikiraga mu maso natwe ibyacu mwami Imana yacu uje tugirira ibanga ukabihisha abantu n'uduteza abantu ariko uyu munsi turi imbere yawe dutunganyirize umurimo wawe dutunganyirize kukuramya dutunganyirize mwami kugukorera dutunganyirize kuba mu nzu yawe yo mwami tube bazima kandi aburebe kwishimira abagabo bari hano abagore bari hano abakobwa n'abasore baje kukuramya no kuguhimbaza ariko cyo tugusaba no kugira ngo buri wese umurebere mu mutima mwami utunganye umutima we kugira ngo ibyo twakoze hano imirimo yacu twakoze hano itaza kuba impfabusa urakoze kubyumvishe urakoze kubikoze tugukomeye amashyi tugushima kuko uri uwo gushimwa uri uwo guhimbazwa uri uwo gushyirwa hejuru kandi izina ryawe risumba amazina yose ariye ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo amen.